iciye ubwenge bivuga ko kiba gifite imitekerereze nk'iy'umwana w'imyaka 7. Ibisiga bifite ubushobozi bwo kugereranya no gutandukanya ibintu runaka. Iki rero abahanga bakubwira ko ari ikimenyetso cy'ubwenge buhambaye. Kugeza ubu icyo yamenya ibikoneye bibarirwa mu nyamaswa z'ubwenge bigigiye imbere kurusha izindi nyamaswa. Uretse inyamaswa zibarirwa mu miryango y'abantu nk'ingagi, inguge n'inkende. Igikona niyo nyamaswa yindi rukumbi ishobora gukora no gukoresha ibikoresho bisanzwe. Aha twabona urugero hano, bavuga ko igikona gishobora kwifashisha igiti kugira ngo kigere ku bintu runaka nk'iyo cyaba kiri kure yabyo. Mu bushakashatsi bwagiye bukorwa hari nk'aho ikiyoni cyagaragaye kiri kuzinga cyangwa guhina urusinga kugira ngo gikoremo ibikoresho byo kwifashisha. Igitangaje kurusha ibi ni uko nta handi hari iki kiyoni cyari cyarigeze gihurira n'urusinga. Ikiyoni gishobora gukemura ibibazo bikomeye n'umuntu atahita abonera ibisubizo ako kanya, yasaba ubwenge n'inzira nyinshi kugira ngo ugere ku biryo. Ariko igikona cyakuyeho iyo mitego yose uko yari 8 kugeza kigeze ku byo kurya byacyo ntacyo cyangije. Igikona gifite ubwenge budashidikanywaho, ariko nyuma y'ibyo kinafite ubwonko bwibuka cyane. Ikiyoni gishobora kwibuka isura y'umuntu cyane cyane nk'umuntu wagiye bigira umwanya wo gwana kigenzi cyane kandi ntibirangirira aho, ahubwo gihita kimenyesha n'abagenzi bacyo bose bakamenya ko witwara nayo kuvugwa. Harimo nko kuba ikiyoni gikuru gishobora kwiba cyangwa kikarya ibyo bishobora kuba gace runaka byabonyemo ibyago cyane cyane iyo hari ikinyoni kirarwa nta kabuzi. Igikona kandi gifite byose bihita bihahura ikibazo kikamenya itangurira n'ingaruka z'icyo kibazo. Igikona kandi kizi neza imikorere y'amazi. Ibi kandi hagati yabyo nabyo bigira ubuzima busanzwe biba bigoranye ku buryo n'umwana w'umuntu atahita abitekereza neza. Kubyumva neza, bafashe ikirahure kirekire bagishyiramo amazi ariko atuzuye ageze hasi cyane. Ibi rero byatumye ikiyoni cyashakaga kunywa kuri ayo mazi kitabasha kugeza umunwa wacyo kuri ayo mazi ngo kinywe. Hano ikiyoni cyaragiye kikuzanira amabuye kijugunya muri cya kirahure cy'amazi make. Ni ukubera ko cyari cyamaze kubona ko ibuye nirijya mu mazi mu kirahure amazi ari bwigire hejuru kikabasha kuhageza umunwa wacyo ngo kinywe. Ku buryo butunguranye cyakoresheje amabuye manini kugira ngo amazi azamuke vuba na vuba. Icyo ni kimwe gipfuye, ibindi biraza bikagikikiza bigasakuza cyane. Abahanga bemeza ko biba bitari kurira, ahubwo biba biri kwiga ku cyago cyatumye mugenzi wacyo yitaba Imana. Ibyo ni ngo bitinya urupfu ndetse bikagendera kuri ibintu byose bishobora kubikurura urupfu. Banda ari nayo mpamvu bihita bihunga agace mugenzi wabyo yapfiriyemo. Ikindi ushobora kuba utazi kuri iki gikona ni uko kidashobora guhisha ibiryo byacyo uri kukireba. Yaba umuntu cyangwa indi nyamaswa gishobora kubihisha rero wamara kuhava ndacyo kigahita kibyimura. Ibyo ni kandi burya ngo bihanahana amakuru akenshi iyo amakuru yihutirwa cyangwa ahangayikishije. Bizi neza imikorere y'isi ndetse bikwitonde kwibutse gushobora gutangiza igitekerezo cyawe, inyunganizi cyangwa ubundi butumwa wifuza kutugezaho. Ni ukujyandikirwa comment ugasiga ubutumwa bwawe na adresi zawe. Prime Ngarambe, Pamakio TV.